Reka nongere mbaye ikaze kuri channel yacu East African Movie. Dukomeje igice cya kabiri aho bari kuri Assemble, umukobwa wacu atangira kuruka, abarimu bararebana, nyiri kubikora nawe arikanga. Urabona rwose ko ubwoba bwamutashye, ntago abyumva. Ese byaje gukomeza gute? Kurikira inkuru yacu. Tukiri aho, mwarimu yari yicaye ahantu hatuje, mugenzi we aza kumureba amubaza, ko mbona uri hano bimeze bite? Ndabona utameze neza, ufite ikihe kibazo? Nje nta kibazo mfite, numvaga ntameze neza, nza hano gufata furusheri ndebe ko nagabanya stress mfite nyinshi cyane mu mutwe. Ndabizi uzi iki? Ndabizi ibyo wakoze, ndabizi. Nanjye nakoze iki? Ndabizi ibyo wakoze ukatera umukobwa inda, hari utabizi se? Twese turabizi. Nihitiraga. Njye ntacyo nakoze, njye ntacyo nishinja rwose, ntacyo nishinja. Sawa, tuzareba. Hagati aho mwarimu yasimbukiye mu cyaro, urabona ko ahuye n'umunyeshuri mugenzi wa wundi yateye inda. Akina Sara muraziranye? Kwa Sara ni hari imbere. Ugiye kumureba? Hari ikibazo gihari? Okay, nta kibazo. Wasanga wenda ugiye kumwigishiriza mu rugo, ntawamenya. Ndabizi. Sawa, urakoze. Odi. Mwarimu uje gukora iki hano? Unje gukora iki? Waba ubizi ko wavuye ku ishuri utameze neza rwose, kandi uzi ukuntu ngukunda, ntabwo byanshimishije. Niyo mpamvu rero fashe umwanzuro wo kuza kukureba hano mu rugo kugira ngo menye uko umeze. Ariko hano ntabwo ari bizima, papa ari hano. Uyu ninde? Uyu ninde? Genda mu nzu vuba, genda mu nzu. Karibu. Asante. Njyewe ndi mwarimu wa Sara. Ndi mwarimu wa Sara. Mu byumweru bishize Sara yavuye ku ishuri atameze neza. Ubwo rero amaze iminsi ataza ku ishuri, niyo mpamvu nje kumureba rwose ngo menye uko ameze. Sara ni umwana mwiza, ni umwana witonda ku ishuri rwose, amasomo aragerageza, aratsinda neza, mbese buri mwarimu amwiyumvamo.
niyo mpamvu nje kumureba rwose nta kibazo. Bivuze ngo umwana wese urwaye abarimu bajya kumusura, bajya kumusura. Reka ngire icyo nkubwira. Umukobwa wanjye namwitegereje neza, afite inda rwose, kandi ndatekereza ko iyo nda ushobora kuba ari we wabikoze. Ubwo rero umenye ukuntu uzabyitwaramo, kuko namaze kugera mu buyobozi, polisi bari kubikurikirana neza. Nimba ari wowe wabikoze, ushake uko uzabigenza. Reka njye ndagiye rwose, ibyo by'inda ntago mbizi. Mwarimu, reka nkubwire, polisi nibaza bagushaka usabwe kubaha amakuru, ntiwimane amakuru. Njye ndagiye, nditahiye. Umukobwa wacu yagarutse ku ishuri, ahamagara undi mwarimu witwa Kipara. Umpamagariye iki? Mpamagariye iki ko ntazi ibyabo? Mwarimu, ndagira ngo nkubwire ko iyi nda mfite ari iyawe. Ngo ki? Njye ufite inda yanjye? Iryo jambo risubiza aho urikuye. Uwaguteye inda twese turamuzi, hano nta muntu utamuzi. Ushaka kuvuga ko rero iyi nda atari iyawe? Wibuke ko mbere y'uko ntangira kugendana n'uyu uvuga ngo wanteye inda, nabanje kuryamana nawe. Ubwo rero iyi nda ni iyawe, kandi nimba uri kubihakana, njye nzi icyo nzakora. Basi tulia tuongee kidogo, sawa? Mwarimu yamaze kubonekana ku bandi ko ashobora kuba ari we wabikoze. Ikimwaro kiramukoze rwose, isoni ziramwishe. Nuko karangiye. Ntimugacikwe n'inkuru zacu z'urukundo za buri munsi. Njye mwari kumwe ni Birasa Fulgence. Ciao.